Mwaramutse neza nshuti bakunzi bacu mudukurikira byose ari kuri Shami TV. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro. Turi mu gitondo cyo kuwa gatanu tariki 11 z'ukwezi kwa 10 2024. Bakunzi bacu, reka tubageze amakuru n'ibiganiro byibyutse bivuga mu karere k'Ikiyaga Bigari. Ni amakuru yihutirwa ugomba kumenya kuri Shami TV, niho tukugeza amakuru turabambere. Hanyuma rero tudatinze bakunzi batugiye kuvuga byinshi ibibereye Igoma, ibibereye mu Rwanda, ibibereye Burundi, none no mu Burundi uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyakoze buri kimwe cyose tugiye kukivugaho, ariko nkuko musanzwe mbisi nago ndi genyine, ndi Jean Pierre ariko ndi kumwe na nange Clément Bagemahe. Umeze te Clément? Meze neza. Hanyuma rero tudatinze hari amakuru tugezeho burya ya mibiri yabahitanywe n'Imana y'ubwato mu kiyaga cya Kivu yamaze gushyingurwa mu mujyi wa Goma mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'umuhango rwo witabiriwe n'imiryango yabuze ababo n'abanyacyubahiro batandukanye b'intara ya Kivu zombi. Ariko nk'uko ubizi, hari habanje kuba imyigaragambyo itoroshye cyane hariya kuri Hopital General de Goma. Bimeze nabi kuko bashaka kugira ngo babone ababo bose, banibaza kuki abandi bahezemo amagana, kuko urabona buriya bwato bwaguyemo abagera ba estimation hejuru. Abizi neza avuga ko bari bageze muri 500. Urumva babanje bavuga ngo 200 bigera muri 300, naho burya ni benshi cyane ku buryo ni ikibazo nyine. None urumva ikibazo cyari gikomeye, baravugaga bati kubera iki? Urabona leta yagaragaje ko hari 238 iyo nyine ngo niyo bashakaga gushyingura. Ababuze ababo rero bagera muri 100, bakavuga bati gute muvuga ko mujye gushyingura 38 twebwe abacu bari hehe? Et d'ailleurs nabo babonetse ntago bigeze bemerera ababuze ababo ngo baze barebe ni ababo nuko bagiye gushyingurwa. Urumva rero byateje akantu k'akaduruvayo. Rero 210 y'abakomoka muri Kivu ya ruguru yose yashyinguwe ku irimbi rya Makao muri teritwari ya Nyiragongo. Soro mu ijambo guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo Professeur Jean-Jacques Purusi avuga ko ibyabaye byose byatewe n'uburangare bwa bamwe mu bayobozi, kandi koko niko bimeze. Ku ruhande rwa Kivu ya ruguru, guverineri wungirije Kukari Popo Karamuard we yagaragaje ko nyuma y'ubushakashatsi bwakozwe mu bikorwa byo kugerageza kugaragaza kugerageza ko indi mibiri yaguye mu bwato donc itamyinshi cyane nayo yagaragaye yagaragara, nawe yavuze yuko yaba yaraguye kure cyane muri metero 200 z'ubujyakuzimu. Abagize rero abagize imiryango yabuze ababo muri iyo mpanuka bavuga ko ibyabaye byateye igihunga gikomeye mu miryango yabo, cyane ko arabagiye babura abantu benshi cyarimwe. Ngo hari imiryango ngo wasangaga bari bameze nk'ukwimuka, ugasanga abantu donc umubyeyi yajyanye n'umugore n'abana bagiye bavuye Ninova bajya Kituku, bagiye mu isoko bajyanye ibintu byinshi, bagenda no kuba muri Gomerika cyangwa bagiye no kuba muri Goma. Abunga ugasanga baburiye icyarimwe. Urumva rero uwo muyobozi wa Eluka Ekukali Popo avuga ko kugeza ubu umubare nyakuri w'abaturage bari muri ubwo bwato utaramenyekana. Gusa bizeza abaturage ko iperereza ryimbitse rigiye gukorwa vuba bwangu. Rero amwe mu masoko atandukanye yavuga ko ni amasoko atandukanye yajya avuga ko ubwato bwari butwaye abantu barenga 400 kugeza ubu, ariko nta rwego rwigenga rwatangaza umubare nyakuri. Muri rusange rero hashyingwa 2310 y'abakomoka muri Kivu ya ruguru, 20 muri Kivu ya majyepfo. Hanyuma rero bakunzi bacu, ibyo ni byabereye Igoma, twagira ngo tubabwire. Hanyuma rero tudatinze Clément, ku ejo abarimu kugeza n'uyu munsi wa none mu mashuri ya leta mu mujyi wa Uvira mu ntara ya Kivu ya majyepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakoze imyigaragambyo yo gusaba leta kubaha umushahara ungana n'amadolari ya Amerika nibura 500 mbere y'uko batangira imirimo yo kwigisha abanyeshuri bamaze amezi agera kuri 2 batiga. Abarimu rero babarirwa mu 100 bo mu mujyi wa Uvira baherekejwe n'abanyeshuri bazindutse mu myigaragambyo basaba leta kubongeza umushahara, bikava ku ndetse ikavanaho ubusumbane bavuga ko bugaragara mu mihembere bagenerwa. Urumva rero kuva akavimvira werekeza ku biro by'umujyi wa Uvira, umuhanda wari wuzuye abarimu, bamwe muri bo bambaye imyambaro y'umukara, abandi bambaye amashashe y'umukara ku mutwe, bafite ibyapa, bagendaga baririmba bavuza n'amafirimbi. Ntabwo byari byoroshye. Jean Pierre Ilenge ni umuyobozi wa sendika y'abarimu mu karere k'uburezi ka Kivu y'Amajyepfo,
avuga ko bakoze imyigaragambyo mu rwego rwo gusaba leta ko ishyira abarimu mu buzima bwiza burimo kubaha imishahara myiza ati umushahara ndumva hari ibyo yavuze yavuze ngo iki hano yavuze ati umushahara wa mwarimu ni mushye cyane ntushobora kumurangiriza kumurangiriza ukwezi twebwe abarimu turasaba ko baduha amadolari 500 angana n'amafaranga yo muri Kongo miliyoni 1,500 mbese ku mwarimu uhembwa make urumva nigene bari kugenekereza niba duha amadolari 500 tuzakora ibishoboka kugira ngo abanyeshuri bongere bishyikire urumva rero hari undi mwarimu witwa Mwene Kitungano wa Pauline no mwarimu kazi wigisha ku ishuri banza rya Ecole Primaire Katonyera asanga umushahara ungana n'amafaranga yo muri Kongo 142,000 cyangwa amadolari ya Amerika 80,000 ku kwezi leta ibaha ari make cyane bitewe n'uburyo ubuzima bukomeje guhenda muri iki gihugu yavuze ati jyewe umwarimu kuri Katonyera membwa amadolari 80,000 ku kwezi nishyura inzu y'amadolari 50 none se 30 aza hahira iki abana azabambika gute azabigisha gute ati nibarwara azabavuza gute kandi koko iki kintu kirumvikana urumva ni nutwe twa Kisehe Jonathan no umuyobozi w'ishuri ribanza rya Kagogo nawe ashimangira ko imibereho yaba atari myiza bitewe n'umushahara muke avuga ko leta idahemba kuko nta n'ubwishingizi bafite bwo kwivuza mu byukuri urabona ko ari ibintu bitoroshye na gatoya ubusanzwe muri Repubulika Demokarasi ya Kongo barimo barushwa imishahara bite barushanwa imishahara bitewe n'akarere cyangwa umujyi barimo imibare igaragazwa n'ubu nibarusha imibare rya leta yerekana ko abakorera mu mujyi wa Kinshasa bahembwa arenga gato amafaranga yo muri Kongo ibihumbi 400 no kuvuga amadolari 137 mu gihe abo mu mujyi imijyi irimo Bukavu na Zagoma bahembwa amadolari 119 nabo muri teritwari za Uvira bahembwa amadolari 85 urumva ko harimo ubusumbasumbane bw'imishahara bitewe n'ahantu bigisha ariko kirema nk'ubu aba barimo mu by'ukuri ibintu bavuga n'ukuri ariko nk'ubu bamutse bose buraka abantu batajya bahuza ariko nk'ubu biyemeje akavuga ati no teaching kwigisha turabiretse ikintu cyasafata reaction yari yaje turabiretse bakavuga bati kwihangane ntago bafata reaction yakinje sari yaje burya uko byasa kose kabone nubwo ko Repubulika Demokarasi ya Kongo imarangiye kirekire akavuyo n'akajagari mu miyoborere yayo mu byukuri fete kuva ku bwa Zaire kugeza n'ubu ubona nta ordre ifite nta discipline iba mu byo bakora navuga ngo hafi ya byose kuko birigaragaza ibikorwa byabo ko biba birimo ubufeke bwinshi cyangwa se birimo uburangare bwinshi no kutita ku bintu byinshi nyamara hari abikungahaje muri za Kinshasa n'ese abadepite ntoze bimiliyoni bahe n'amaministre noneho rero uvuga ngo bafunze umutwe bafunze umutima ntaho tujya sha Kinshasa yari yaje kuko imiryango mpuzamahanga ihita imanuka ako kanya ivuga ngo stop aka kanya icyo cyo ntabwo tukihanganira mu bahembe bitari ibyo ntibiri buvemo ibingibi biri muri imwe byabyeguza abaperezidereka muri imwe byabyeguza perezida abadepite se babo ngo bazabavugira nta wamenya shasha nta kintu bakora Kinshasa ubona hari ikibazo gikomeye kuko nta kintu kiba kirengera umuturage kirengera umwana ubona kiva muri parlement y'Kinshasa ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko babifashe bakabifata au sérieux rexozabaho kuko amafaranga amadolari barayafite menshi uretse gushaka kwihaza bonyine ariko amadolari barayafite afite kiriya gihugu kinjiza amafaranga menshi ni igihugu gikungahaye nta mpamvu yuko mwarimu yahezwe inyuma bigeze aho ariko bafunze umwuka rwose Alexis Kinshasa iyo yabaho mahembwa amafaranga bifuza yego hanyuma rero reka dukomeze n'andi makuru birumvikana hamaze iminsi hari imirwano itoroshye hagati ya 23 ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo igisirikare cyayo nubwo bisa naho bawumva harimo akantu k'agahenge ariko ni agahenge k'umwanya muto iyo umwacindu rwaho amurasaho ikibombe ariko rero uribuka ko mu minsi yashize hari umuprofeseri wayoboraga ikigo cy'igihugu gishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ku rugamba icyo kigo gifite izina ry'impine ryitwa PDDRCS uyu nguyu rero witwa profeseri Bahali yagize gutyo urabizi ko yagiye muri Uganda ageze muri Uganda kumbe yari yagiye guhura na M23 mu by'ukuri urebye neza
ibyo ashinzwe muri Repubulika Demokarasi ya Kongo nabo yaragiye kureba umva bijyanye bihuye nyine birahuye nibyo ashinzwe ashinzwe imitwe y'itwa intwaro no kuyisubiza mu buzima busanzwe none wagiye muri Uganda agiye guhura tumire yarafite lettre ya afite mission ordre de mission agiye guhura na 23 ngo bagirane ibiganiro kandi hagati yabo hari kujyamo Uhuru Kenyatta wahoze ayobora Kenya na yo gakuta Museveni wa Uganda byarabaye barahura bamaze guhura ahubwo bari babikoze mu buryo bw'ibanga rikomeye babonye bimenyekanye bahita bapanga indi mitwe uyu mugabo rero ubu tuvugana urwego rw'igisirikare cy'iki gihugu rushinzwe iperereza rwamaze kumurekura ariko se ntitubwiye abantu ko yafashwe urumva yaragize avuyeyo avuyeyo yageze Kinshasa Kinshasa bakitaba bakubita bese basa n'abahwereye imbere y'abanya Kinshasa y'abanyekongomani kuko kisegedi yakunze kuvuga ko atahura na M23 urumva byari igitutsi bimaze kumenyekana byabaye ngombwa kwa gukora icyo bita mekanizme de defense d'ailleurs uyu wagiyeyo yagiye muri gahunda bavuze ko yagiye muri gahunda zo kureba abana ngo bari baragiye muri Uganda ngo mu buryo yego noneho rero nyuma bavinze gutya sanga bitari bushoboke bahita bamukura ku kazi yarafite mu gihe ngo agikurikiranwa bahita baravuga ko bamukurikiranye direct mu rwego rwo kwivana mu sore ngo hataba ikintu cy'amagambo menshi ajyanye nabyo byasaga nko kwivana mu soni Mwisoni. Urumva rero icyo gihe ageze uyu mugabo ageze muri Repubulika Demokarasi ya Kongo baravuze bati biravugwa bite mw'abantu mwe abantu bari bwumve twavuganye na 23 baravuga ko ari biki ko twawise umutwe w'iterabwoba tukavuga yuko tutavugana n'umutwe w'iterabwoba abatubona baraza kuvuga iki nuko niko rero guhita bakoresha mekanizme de defense barabanza baravuga ngo bamwirukanye ku kazi banza bati tukwirukanye ku kazi bukeye baravuga ngo bamufashe baramufunga ngo bari kumukora hiperereza n'ibiki n'ibiki uyu munsi wa none tuvugana ariko icyo gihe bamufata Clément urabyuka ko twavuze tatariko abantu barajijisha nde turavuga tuti byanze bikunze nakantu kagakino ubu ngo bajonde bazabamurekuye bavuge ngo yasabye imbabazi cyangwa se ngo basanze ngo ari umwe ariko bazi neza yuko bari bamuhereje kugira ngo batashyirwa igitutu n'abakobwa bane bimeze bite rero uyu munsi tuvugana uyu professeur Jean Bosco Bahala wahoze ayoboye uru rwego rushinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abarwanyi rero uyu yamaze kurekurwa ni urwego rw'igisirikare rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo rushinzwe iperereza professeur Bahala rero nkuko twababwiye ubundi yatawe muri yombi ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 7/2024 akigera ku kibuga cy'indege cya Kinshasa avuye muri Uganda uyu nguyu rero yari yahagaritswe na president Tshisekedi ku buyobozi bukuru bw'iki kigo yafunzwe rero mu gihe byavugwaga ko ubwo yari yoherejwe na ministri w'ingabo mu butumwa bw'akazi bw'iminsi 5 muri Uganda yahuye n'abahagarariye umutwe twaje intwaro ya 23 ufete barabyemeye ariko bavuga ko ariwe ko yabikoze yabyibwirije nta wamutumye ngo professeur Bahala we yasobanuye ko icyamujyanye Kampala kwari ibiganiro byo gucyura abana b'abanyekongo umutwe wa Lord Resistance Army urwanya leta ya Uganda warekuye muri Repubulika ya Centrafrica rero umuyobozi mu biro bya perezida wa Uganda icyo gihe yabwiye ibiro ntaramakuru by'abafaransa AFP ko ibiganiro M23 byateguwe ati itsinda ryo ku rwego rwo hejuru rihagarariye guverinoma ya Repubulika ya Kongo n'irya M23 AFC aya matsinda ari Kampala mu biganiro byo kugarura amahoro muri Repubulika ya Kongo ibi yabyibwiriye ibiro ntaramakuru by'abafaransa AFP Clément bundi buriya habaho ibintu ari ikintu tokinisha ari ikintu tokinisha ntabwo wakinisha ibiro ntaramakuru by'abafaransa ntabwo wapfa kubikinisha ngo ukwibwira ibintu wishakiye ntabwo bikunda noneho ubwo icyo gihe umuvugizi rero wa guverinoma ya Kongo Patrick Muyaya icyo gihe yagize ati iperereza ryatangiye kugira ngo hamenyekane byinshi Bahala agomba gusobanura icyabaye n'impamvu yavuzwe hibi hari ubwo byagaragara ko yakoresheje nabi ububasha yahawe na ministeri y'ingabo nta biganiro n'umutwe w'iterabwoba ashwi rero abasesenguzi natwe turimo iki kibazo twagaragaje ko leta ya Kongo ishobora kuba yarashatse kugana na 23 yita umutwe w'iterabwoba ariko bigakorwa mu ibanga rikomeye
ikaza gutungwa n'uko uyu mugambi wagiye hanze gufungwa kwa Professor Bahara byo bikaba byarabaye nk'uburyo bwo kujijisha niko twabivuze niko byari bimeze yego kuko iyi gahunda yari hari misiyo n'ese ntabwo ibuka yo rodere domisiyo ya twari dufite yego n'ubu turacyafite ariko muri dokimaza muzira hari ariko nzaba ikinchasa yego bari bamwandikiye amubwira bati dore kemujyanye ofete n'urwo rupapuro rwagombaga yagomba kurwerekana ko ntuze kuri aeroport ya muri immigration immigration akavuga atuburi ya rero kinjyanye mwabantu mwe barabyerekana muri ibi ngibi nibi abyerekana so urumva rwo nyuma ya meza abiri uyu Professor Bahara afungiye mu gashokuru urwego niko bavuga ko yarahafungiwe urwego rwa gisekerizwe nka ex-demiap yafunguwe ku mugoroba w'ejo ku itariki 8 nkuko byatangajwe na Radio Kapi ya Radio ya Monusco hari rero hashize igihe atabarizwa n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu umuvugizi w'ihuriro ry'iyi miryango Dieudonné Mushagakusa ejo ku tariki 9 yatangaje ko Professor Bahara yafunzwe arengana bityo ko nyuma yo gufungurwa akwiye gusubizwa mu buyobozi bwa PDDRCS ubwo ni cyakigo nyine twavugaga gishinzwe yarayoboye bakunzi bacu rero uyu mugabo nuko yarenganye kandi yatumwe ariko ntiyanarenganye ntiyanafunzwe oya nuko yakoreweho nuko yakoreweho nuko yakoreweho politique nuko bamukiniyo ariko yarabafashije yarabaje cyane none se urumva bagomba gutangaza ko yafunzwe kugira ngo tumenye ko yarenganye yakaba yahita arega leta yamurenganyije akimara gufungurwa agasaba indishyi z'akababaro nabyo babikora bakina bijijije uyu erega aya ari ukuri yabisaba yabisaba bakarazimuha bazimwima cyangwa bakamunika ikigaragara cy'uyu mugabo yari yatumwe ibyo byo rwose twanabisubiramo yari yatumwe atumwa yuko yajya muri Uganda akajya kuvuga na 23 agezeyo ahubwo ibintu biramuhindukana yagiye kubona abona amakuru yageze hanze kiseke ndaravuga ati se ndabyifata mone nibyo byarangiye bavuze bati bimbimenyekanye yuko byari byo kuganira na 23 twitaga umutwe w'iterabwoba turabona bigiye kuduhindukira amazi nk'ibisusa mu masabiro bugeza mu masabiro bugeza handa bahita bamwifungishwa baramwifungishwa nyine ngo bamufunge umuntu witumye wagiye muri gahunda batangiye atoherejwemo sawa reka twikomereze rero ikomereze yafunguwe rero nyine nuko yafunguwe hanyuma rero bakunzi bacu reka tubabwire nanone kuri inkuru tugane mu gihugu cy'u Rwanda twababwiye ko twebwe tubabwira amakuru y'ahantu hose mu karere k'iyaga bigari niyo mpamvu rero tujye kubabwira uburyo impuguke muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu minyi bumwe ishinzwe ubukangurambaga yitwa Mpayimana Philippe Mpayimana Philippe zo bamwibuka ndamuzi cyane maze kwemaza inshuro ebyiri zose ashaka kuba perezida wa Repubulika ariko rero kandi akemaza kugiti ariko ntazacika intege oya bacika intege se gute kandi asigaye ari umukozi muri minisiteri ahubwo yakaba yerekera aho ngaho oya ariko arashaka kuba yayobora n'igihugu hanyuma gahunda zigaka naho ari seza wari igihugu bakaba muri minisiteri y'umwe bw'abanyarwanda hanyuma rero reka tubabwire turashaka kubabwira Mpayimana Philippe rero yaganiriye na Padiri Thomas Nahimana amubwira ko atigeze abura uko aza mu Rwanda nk'uko aba akunze kubivuga mu diro byagenze gute reka bateri history Padiri Nahimana arazwi nk'umwe mu barwanya u Rwanda kandi n'umunyarwanda ariko akaba aba mu Bufaransa avuga ko afite guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro wakiyita perezida wo mu buhungiro ni perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro naho Imana rero yumvikanye kenshi ku mbuga nkoranyambaga asebya Leta y'u Rwanda kugeza no ku mukuru w'igihugu yamuvuzeho ibintu byinshi akunze rero kuvuga ko ngo yangiwe kuza i Kigali kandi ko yimwe pasiporo na ambasade y'u Rwanda Mpayimana umaze iminsi rero ari mu kiruhuko cy'akazi ejo ku itariki 9 yatangaje ko yageze mu Bufaransa aganira na Padiri Nahimana uyu wahoze ari umupadiri winjiye muri politike amubwira ko yifuza kuza mu Rwanda yaramubwiye ati nashoboye kuganira na Nahimana niko ari kuvuga Mpayimana ati nashoboye kuganira na Thomas Nahimana umwe mu banyapolitike baranzwe cyane cyane no kubeshya no gushyiraho politike yisi ya guverinoma y'u Rwanda iba mu buhungiro nkaba narashoboye kumva ko yiyemerera rwose ko yifuza kuza mu Rwanda
hari icyo yambwiye nifuza kumenya niba ari ukuri ko yaba yarasabye pasiporo y'u Rwanda ntayibone. Mpayimana rero yasobanuye ko nyuma yo kuganira na Nahimana yasanze atari atazi inzira binyuramo kugira ngo ahabwe pasiporo. Ati gusaba pasiporo y'u Rwanda wari usanzwe uri impunzi bigusaba kwikuraho kwikura mu buhunzi. Wabyumvise noneho ukabuhakana hanyuma ubwo ukabutangira inzira yo kwihuza n'igihugu cyawe. Ubwo rero umuntu w'umunyapolitiki udasobanukiwe n'inzira yacamo ari mu mahanga kugira ngo agaruke mu gihugu cye nkaba nifuza rwose abantu ko babisobanukirwa. Mpayimana wiyamamarije umwanya w'umukuru w'igihugu 2017-2024 yatangaje ko yiteguye gukomeza gusobanurira Abanyarwanda baba mu mahanga uko babona pasiporo y'u Rwanda kugira ngo ababyifuza bajye kubasura. Ati ndi mu bazabafasha kandi mpamya ko n'inzego z'ubuyobozi z'Abanyarwanda mu Rwanda cyangwa mu mahanga dukwiye gusobanukirwa inzira zitangirwamo ibyangombwa. Padiri Nahimana Rokrema reka nkwibutse ko yavuye mu Rwanda muri 2005 asobanura ko yahunze bitewe n'uko atizeye umutekano we. Akigera hanze yinjiye muri politike ashinga urubuga rwa internet yise Le Prophète. Noneho rero muri 2023 yatangarije ku mbuga nkoranyambaga ko yahuye na perezida Félix Tshisekedi wa Congo banoza umugambi wo gukuraho leta y'u Rwanda. Uyu mukuru w'igihugu yaraherutse rwo guhura n'abandi banyarwanda barimo Gasana Eugene ndetse n'abandi umugambi wo guhungabanya ubuyobozi bw'u Rwanda na Imana awuhuriyemo n'abandi banyarwanda baba bari mu mutwe w'iterabwoba FDLR ndetse n'indi mitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Rero mu by'ukuri ntabwo bizwi neza niba koko Padiri Nahimana nkuko abivuga ashaka kuza mu Rwanda, ariko ikigaragara cyo nuko yakomeje gahunda yiwe ngo yo kuba perezida wo mu buhungiro. So ariko urumva ko Mahayimana aramubwira ikintu gikomeye. Aravuga ati niba ushaka kwikuraho, niba ushaka kubona pasiporo y'u Rwanda bisaba ko wikuraho ubuhunzi kuko nta mpunzi ihabwa pasiporo. Ubundi mpunzi ihabwa ikarita ndangampunzi. Ndangampunzi nizira yego ya nibyo rwose. Mugire inama ariko nta nubwo yayumva kubera ko buriya ukuntu umuntu wese sinzi uwo muntu wavuze ngo igihugu ugitera kagere kikagutera umugere ashobora kuba buri igihugu ni igihugu, ubuyobozi bw'igihugu ni ubuyobozi bw'igihugu. Iyo winjiye muri sisiteme zo gukubita hasi sisiteme z'igihugu ukabujya muri umurongo ukajya murongo wo kurwanya igihugu cyangwa no kuvuga nabi abategetsi b'igihugu kubavuga nabi sha umva none ashyiramo n'ibinyoma n'ibiki byose umuntu aba pfundikanya buriya ni kimwe ganiyo statu y'ubuhunzi fo kumenya ngo impamvu yuko impunzi yabaye yihe iki cyatumye witwa abantu bajya kudekarara kudekarara impunzi bakumva ko wirabona ubuhungiro ari uko abanza guharabika igihugu cyabo. Ariko wabaye impunzi habaye iki? Urumva rero ntabwo babyoroshye. Ntabwo babyoroshye rero Padiri Nahimana yagiriwe inama na Mpayimana Philippe wiyamamaje ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda 2017 ndetse na 2024 ngira ngo twakomeza no hanze y'igihugu nanone. Yego twakomeza. Hanyuma rero reka tubwire ko ambasaderi w'u Burundi mu muryango w'abibumbye Zeferi Maniratanga yasabye uyu muryango w'abibumbye ko wakwemeza ko mu 1972 muri iki gihugu cy'u Burundi habaye genocide yakorewe Abarundi bo mu bwoko bw'Abahutu bari hagati y'ibihumbi 100 ndetse n'ibihumbi 300. Mu kwezi kwa 12/2021 komisiyo ishinzwe kumenya ukuri no kunywanisha Abarundi bitaga Sever n'ubundi ko bayita yatangaje ko genocide yateguwe n'ubutegetsi bwa Michel Micombero kandi ngo byagaragaraga ko igambiriye Abahutu bose. Pierre Clavenda yicariye uyobora iyi komisiyo yasobanuye ko iki cyemezo gishingira kuri raporo zidasanzwe zakozwe n'abahagarariye inzego zitandukanye z'igihugu n'ibimenyetso by'ibikorwa by'ubwicanyi byakorewe Abahutu mu gihugu hose muri uwo mwaka. Hageze ati rero uyu munsi tariki ya 20/2021 komisiyo Sever yemeje ko ibyaha byakozwe n'ubutegetsi bwa perezida Michel Micombero ari genocide yakorewe Abahutu mu Burundi. Abishwe ni benshi cyane mu gihugu kandi bishwe bunyamaswa, abahigwaga n'abo mu itsinda rizwi n'abakoraga ubwicanyi. Icyemezo cya Severi ntago kivugwaho rumwe mu Burundi kuko abatutsi b'Abarundi nabo basaba ko iyi komisiyo yaha agaciro ubwicanyi bwakorewe abo bahuje ubwoko mu 1993 nyuma y'urupfu rwa Melchior Ndadaye wayoboraga iki gihugu. Urankurikiye? Ndakurikiye cyane. Terence Mushano
uwo mu muryango ni mushano mushano ibintu mwibyo uwo mu muryango wa Aste Genocide Cirimoso urwanya genocide mukoze 2021 yatangarije radio Ijwi rya Amerika ko ikemezo cya Severi kidateze kizateza umwiryane mu Burundi kuko ijya gukora ubushakashatsi ngo yanze gukorana n'intumwa za Roni kugira ngo hagaragare ukuri kudashidikanywaho. Mushano yagize ati ahubwo ni uguteranya ubwo muri Severi bangaga gushyiramo intumwa za Roni nibwo twabonye ko ibyo bashaka kugeraho ari ibindi bindi nta gitangaza kirimo kuko ibyo bakoze babikoreye ku cyemezo no ku cyerekezo bahawe. Satero dusaba ko ibyo bavuze Roni ibisenya ikaza kureba ko genocide yabaye mu Burundi koko kari y'abahutu cyangwa ari y'abatutsi. Ambasaderi Roman Ndatanga yabwiye Roni ko inteko ishinga amategeko y'u Burundi yemeje ku bwicanyi bwakorewe abahutu mu 1972 ari genocide ishingiye ku bushakashatsi bwa Severi asaba ko n'uyu muryango wabyemeza. Uyu mudiplomate rero Clément yagize ati ntabwo bikwiriye kandi ntibyumvikana ko nyuma y'imyaka 52 umuryango w'abibumbye utarahinyiti kwiri iki cyaha cyo ku rwego ndengakamere cyakore mu Burundi mu 1972. Yasobanuye ko azakomeza kuba imbogamizi zo kurwanya ibyaha bya genocide n'ibyibasira inyoko muntu mu gihe umuryango mpuzamahanga udaha agaciro genocide zirimo yakorewe abahutu asaba ko hatabaho ukubogamira ku gihugu bihugu bimwe. Mu kwezi kwa gatanu 2022 Perezida Ndayishimiye yari yijeje Abarundi ko atakwemeza ko habaye genocide yakorewe abahutu mu gihe 1992 bitewe n'uko yifuza ubutabera kuri bose. Yasabye icyo gihe Severi ko yakora iperereza ku bwicanyi bwakozwe mu bihe bitandukanye ikabona gufata icyemezo. Ibyo ni byivugiwe na Perezida Petero Nkuru nako Evariste Ndayishimiye mu Burundi. Umugabo ujye ukunda kuvuga ibintu yabyitondeye arabyitondera ntabwo yava kuvuga ngo ndemeza ko ari genocide yakora abahutu cyangwa abatutsi aravuga ati no mwicare mutuze mubanze mudukorere inyigo mudukorere ubushakashatsi mutubwire nimba ari byo koko. So Clément rero ngira ngo muri make twakomeza n'andi makuru twakomeza ariko urakumva ko i Burundi kuba bashobora kwevoka situation nk'iyi yateje ibibazo bikomeye fafe atashoke iyi ni ukuzana crise je dirais soit sociétique kuko byanze bikunze ntabwo babyumva kimwe bose ntabwo babyumva kimwe bimaze n'igihe kandi fo kumenya abaperezida basimburanye kuva icyo gihe kubyitaho aka kanya ni ukwitonda cyane ko kuba kwibuka ngo genocide yakorewe abahutu ifo kumenya abaplanifiye genocide ni bande abize mu kubona abaye kuko hari igihe uzisanga ariko buriya Burundi bitana ba mwana nawe uje usanga avuga ngo araha abahutu bisha abatutsi abatutsi nabo ngo bisha abahutu ibintu baba bavuga naho babwira naho gitondera kuko ni ibintu bikomeza urwango hagati y'abaturage aho kugira ngo rubirangize urwango niba bimaze bengana gutyo bisaba ngo dossier en fait ije ukuntu ijya ku ruhande etongeye kugarurwa kuko ni ibintu bibi ni ibintu bya ifo kume en fait ni ibintu bitari byiza afite muri societe y'Uburundi. Reka twikomereze n'andi makuru bakunzi bacu yo mu karere k'Ibiyaga Bigari. Clément muri hashize iminsi hari ukutumvikana hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku buryo ubusanzwe nuko wenda ngo muri politiki ngo hatabaho umwanzi w'ibihe byose ngo n'inshuti y'ibihe byose burango ntabwo muri politiki ariko bigenda burango habaho ngo uyu munsi bya bimeze nabi ngejo bikagenda neza ya kuko politiki ira variable burya politiki ntabwo imeze nk'amategeko imeze nk'ama article juridique amategeko iyo yashyizweho nuko agomba gukurikizwa gusa nayo ashobora guhindurwa n'umuntu bitewe na angle ashaka kubiha ariko bigaca mu bayashinze noya burya hari umuntu ushaka mu mategeko uburyo umunyamategeko ashaka guhindura ibintu ni nk'igihe ashaka kuvuga ngo iyi ngingo tuvuge ya 2023 ihana kuri uru rwego ariko akaba n'indi ngingo ya karindwi akaba yaguhanisha ahubwira ngo uhanishe ingingo ya 2030 akaguhanisha ingingo ya 9 ibyo ngibyo bitirwa n'igenekereza rye na professionalisme ye bijyanye na context ajyanyemo ikintu cyangwa icyaha bitewe n'icyo ari cyo nuko kiremereye muri make ashaka gukorohereza cyangwa
akagukanda cyane ariko muri politique birahindagurika ni urumva naho gastire umunyamategeko wakoze kajyanye na karite ye miterere ye background ze igenekereza rye ishaka kwa rye n'ikereza kirinditse cyangwa riri hejuru byaterwa no muri politique impamvu bihindagurika nta mwanzu uhoraho nta numukunzu uhoraho nuko uyu munsi bitewe n'impamvu zitumye abanyapolitike bahangana cyangwa inyungu runaka nibije muri za mpamvu ejo hashobora kuza ikindi kirenze za mpamvu ahubwo gifite izindi imbaraga kurusha za mpamvu zindi akaba icyo gikomerezaho urumva ngo politiki iravariya bijyana n'ibihe bijyana n'uko gahunda zihindagurika ibihe ikirere abantu barahindagurika urumva ashobora kuza afite droit ibintu imigabo n'imigambi ye le grande ligne yazakoreraho itandukanye n'iya runaka umuntu ashobora kuvuga ngo uyu munsi ni meya w'ahantu akayobora ashyira imbere uburezi ariko akabundi uri buze ashyira imbere ubuhinzi ubuhinzi tubuhurije hoje ibyo nabyumvise ikindi nanone hari igihe perezida w'iki gihugu ashobora kuba yagiranye ikibazo n'undi ariko nyuma yaho ibyo bapfaga bikazakemuka cyangwa bigakurwaho rero bakunzi bacu dutangiye dutyo kubera ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imaze igihe idacana uwaka n'u Rwanda ku buryo ubona yuko no kugira ngo wenda donc abakuru b'ibihugu bahure biragoye ndetse birasaba n'izindi protokole zitoroshye rero n'abantu bakomeye iyo baje mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa ab'u Rwanda bakajya muri Kongo ni ibintu nyine ubona bibaye nk'ibintu bidasanzwe niyo mpamvu rero uyu munsi wa none hano hari inkuru birumvikana tubafitiye n'ibintu byabaye mu by'ukuri murabizi ko Repubulika ya Kongo yatunguranye muri Amerika maze bagira gutya babatora mu buryo budasanzwe babaha kuyobora akanama donc commission ishinzwe uburenganzira bwa muntu muri mu kanama k'umutekano Karoni rero bakunzi bacu si ibyo gusa turi babwire ahubwo tuje kubabwira ko perezida w'u Rwanda Paul Kagame yakiriye umunyekongo kandi ukomeye na umudokiteri ukomeye cyane akaba rero n'umunya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uyobora ikigo gishinzwe kurwanya no gukumira indwara muri Afurika rero yitwa Dr Jean Kaseya wamwumvise Dr Kaseya ni umwe mu bitabiriye inama ya Biashara Afrika igamije guteza imbere ubucuruzi n'ubuhahirane hagati y'ibihugu bya Afurika binyuze mu isoko rusange rya Afurika AFCFTA iri kubera i Kigali perezida w'u Rwanda yamwakiriye maze rero noneho ibiro bye bitangaza ko ubwo yahuraga na perezida Paul Kagame baganiriye ku myiteguro y'u Rwanda ndetse n'imikoranire na CDC Afurika mu gukumira ikwirakwira rya virusi ya Marburg iyi virusi ngo yasaze mu Rwanda yakamejeje ukuntu bigenda ivuduka cyane mu Rwanda babiteje n'ikibazo gikomeye kubera ko abantu bafite igihunga cya corona virus corona ukuntu yasize abantu bameze yasize abantu iheruheru kuko ibintu byinshi byaradindiye ibintu byinshi rwose ntibyatera imbere activité commerciale iba bibi mashuri ibintu byinshi bisubira inyuma ako kerema uziko mbere ya corona uzi yuko ibintu wabonaga ubuzima bwari buri mu rugero bugereranyije essence itarahenda cyane uziko essence yavuye nko ku 100,000 igahita igera ku 6 nyuma ya corona yanageze no ku 7 ni ibintu kandi noneho ibyo ni ibintu byabaye ku ruhando mpuzamahanga mu by'ukuri ubona yuko idolari ryahise rizamuka cyane amafaranga y'inaha asa nataye agaciro mbega ubona yuko habaye ikintu cy'impinduka habaye intambara nyinshi nibwo hadutse corona ikimara kuvaho hahise haduka intambara yo muri Ukraine intambara ya Ukraine nyuma yaho haza izo muri Israheli mbega ubona yuko ibintu bisa naho isi ihinduye injyana ubona ko mbere ya 2020 nibo byibuka abantu barafite akantu k'umudendezo mukuntu karimo imikino myinshi bafite akantu ka morale harimo entertainment nyinshi harimo uburyo mbese umuntu yumva akwirema mama kabunyabugabo ariko koronije itikubita hasi aravuze bihugu byagiye bihura n'intambara ariko uburyo na Congo M23 yahise ikomerezaho ubona ko mega ikiremwa muntu cyahise kinjira mu
mu yindi mibereho itandukanye niyo cyahozemo ngira ngo nimba warabibonye Krema ubuzima bwarahindutse nk'ubu ngubu mu Rwanda nagiye nkurikirana ibitaramo nyuma ya corona ntabwo ndabona umuhanzi nyarwanda wakoresheje igitaramo kikitabirwa kereka wenda bano bakora ibya gospel usanga na ngambonyi cyangwa hari n'undi twa Krizo uherutse gukoresha igitaramo ariko baba hanze twari tuzi ba Knowless ba King James ba ndi barabano bantu nyine dusanga Dream Boys ibano ze ba Bruce Melody ntabwo bigeze bakoresha ibitaramo mu Rwanda nyuma ya corona ngo byitabirwe ari n'uwigeza bigerageza nticyarebwa na abantu ntibajyayo bakitabira ntibakitabira be kubona hari ukuntu ubuzima bwahindutse ku buryo abantu batagifite amafaranga ya Ruezire sinzi wenda mbivuze mu buryo rusange ntago na game point ku muntu kugiti cyo wenda nabaye afite menshi n'abayagwije ariko muri rusange ubona ko ubuzima bwahindutse abana barazi kujya muri commentaire batubwire so rero bakunzi bacu uyu muyobozi rero yari yaje I Kigali rero aba bayobozi bombi kuvuga Perezida Kagame n'uyu muyobozi baganire kandi ku ngamba zitandukanye zafasha mu bijyanye no kwihutisha gukumira indwara ndetse no kubaka ubushobozi bwo gukora imiti n'inkingo ku mugabane wa Afrika kwa gatanu no kimwe gishize nibwo Minisitiri w'ubuzima yatangaje ko mu Rwanda hagaragaye abantu barwaye indwara y'umuriro mwinshi iterwa na virusi ya Marburg kuva rero icyo cyorezo cyagera mu bihugu ababarirwa cyagera muri iki gihugu abarirwa muri 58 muri bo baranduye birumvikana muri 13 rero kikaba kimaze kubahitana nimba cyandura abantu 58 13 bagapfa fofera tansiyo uri kubyumva ubwo se baramutse handuye igihumbi uri murumva icyo bivuze hafa barenze magana okay nkurikije iyi mibare ukomeje ukoze iyi mibare ukurikije uko imeze ndo nyuma yuko iki cyorezo cyari kimaze kugera mu Rwanda ikigo cya CDC Afrika cyavuze ko cyatangiye gukorana n'u Rwanda mu gukumira ndetse ni ugukumira icyorezo nanone cy'ubushita bw'inkende Dr. Kaseya w'umunyekongo kuri uyu wa gatatu witabiraga iyo nama ya Biashara Afrika yagaragaje ko uyu mugabane ukeneye kunga ubumwe kugira ngo ushobore kwikorera imiti n'inkingo aho gutega amahanga amaboko inkingo rero ni ibindi inkingo zitera ubwoba abantu bajya batinya inkingo ariko rero nubwo batinya inkingo buriya reka nkubwire Krema Minisiteri y'ubuzima ibireberera abanyarwanda yego niba mu by'ukuri bakweretse bati dore Dr. Sabe Minisitiri w'ubuzima yikingije bakubwira ati dore umunyamanga wa leta Dr. Ivan Butera dore ngo yari ikingije icyorezo cya Marburg bakakureka abaganga aba health professionals practitioners ukabona bikingije mu yandi magambo burya rega ni kukubwira bati erega rero nanone abantu tutazi ibintu by'ubuzima nyine noneho muri iyi minsi ujya kubona ukabona abantu nyine bafite ubwoba ari kubwoba ukabona nta shingiro bufite none se abantu batikingije corona ntiyabahitanye abahitanye ariko nyuma yuko inkingo zibonetse wabonye ko bisa naho ikibazo gisa n'icyoroshye noneho bitagiteye ubwoba nka mbere abantu bamaze kwikingiza corona isa naho yahise icika intege abantu ntibongere kwanduza nabo ntibongere kwandura rwa rukingo rwa ruteye ubwoba rwari rurimo umuti ngira ngo ukaze rurimo umuti kubera ko byagiye bipimwa kenshi kandi nanone haje icyorezo kiri strategike gisa nk'aho ari gishyashya gifite n'ubukana bukaze ibintu byaziraga mu buhumekero se wagira ngo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye rero nuvuga ngo hagomba kuba umuti n'ubundi nawe ukarishye uhangana n'icyorezo nyizina so Krema rero ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo yaba yatoreye kuba umunyamuryango w'akanama gashinzwe uburenganzira bwa mu muryango w'abibumbye nibyo rwose yabitorewe kandi kuba yabitorewe Repubulika y'Amerika ko kuba yabaye umunyamuryango wa kariya kanama mu majwi urabona ko bari bicaye basisiyeje rigizwe n'abanyamuryango 190 yego itorwa ku bwiganze n'amajwi 172 icyo gihe babaye hejeje agaciro Repubulika y'Amerika ya Kongo rwose bahejeje
agaciro kiriya gihugu urabona ko kimaze igihe ubona nyine kibazwaho n'abantu benshi bose barakimenye kubera ukuntu bawumva hari ibintu byinshi bitandukanye yabereye no kuvuga ngo amatora yabereye i New York ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye na amatora rero yabereye ibindi bihugu byatorewe kwinjira muri kiriya gihugu muri kiriya muri karakanama ntabwo Republika ya Demokratike ya Kongo yonyine gusa muri manda ya guhera 2025 kugeza 2027 yego ni imyaka ibiri yego ni igihugu cya Benin Bolivie Colombie Chypre Republika Czech Ethiopia Gambia Iceland Kenya ibirwa bya Marshall Mexique Macedonia ya ruguru hakaba na Korea ya yepfo Espagne Ubusuwisi na Thailand ibihugu byose byatoranywe na Kongo byatoranywe na Kongo kandi ibihugu byose byemerewe kujya bigira uruhare mu mirimo ya kariya kanama mu rwego rwo guteza imbere no kurinda uburenganzira bw'ikiremwa muntu ku isi aka kanama kaloni kuburenganzira bwa muntu usanzwe gafite icyicaro i Geneve mu Swisi kakaba kagizwe n'ibihugu binyamuryango bigera kuri 47 bivuze ngo na Kongo ijemo Kongo ijemo hari inkuru nasomye ahantu hari inkuru nasomye ahantu barambwira ngo malgré les polémiques iratowe ariko malgré les polémiques ni ibazo biyugarije nukuvuga ngo baravuze bati koko Kongo itorewe kujya kuba umunyamuryango w'abashinzwe uburenganzira bwa muntu koko n'ibintu bibera muri Kongo uziko muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ishobora nitegereje abana bakora mu birombe by'amabuye y'agaciro mbona abana bajyanwa mu gisirikare n'iki kandi none ugasanga iyo mitwe ijyana abana mu gisirikare ikorana na leta yuvuga se abana batiga kandi nabwo bari mu burenganzira bw'ikiremwa muntu abantu urumva reba noneho ukuntu abantu bahora bahunga imitwe itwara gisirikare muri Republika ya Demokarasi ngo nta gituma abaturage bahinga ngo beze babisarura bitarane imyeshyamba zibitwara bitarera kandi noneho nta nubwo ngo ari inyeshyamba gusa ahubwo ngo n'abasirikare ubwabo ba leta urabyibutse icyo ni icya gatatu umuntu yavuga nanone wibuke yuko Republika ya Demokarasi ya Kongo yashyizeho igihano cy'urupfu ubundi mu bintu bijyanye yarakigaruye ibintu bira bijyanye no guharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ntabwo ikintu cy'igihano cy'urupfu kizamo ubundi igihugu cyagaruye igihano cy'urupfu umuntu kumwica rwose akavaho ntabwebye ntawamenya ibyo banashingiyeho ariko mu by'ukuri abantu bavuga n'ubu ngubu abahanwe ibihano byo kwicwa ni benshi hariya muri Congo rero uburenganzira bw'ikiremwa muntu c'est les polémiques ibibazo biyugarije birimo cyane cyane ibyibasira inyoko muntu byiganje muri Republika ya Demokarasi ya Congo ntawamenya ni icyo aba icyo abashingiyeho iki gihugu bashingiyeho kubera ko uburenganzira bw'ikiremwa muntu buhonyangwa mwanya kuwundi muri Republika ya Demokarasi ya Congo erigo uzasanga n'aba M23 wumva bahakanwa na Kinshasa ari uburenganzira bw'ikiremwa muntu bari guharanira kandi noneho nabo bakabavutsa babahakana ngo saba none se ariko rero iyi si nayo menya itakigira ngo iyi si ngo menya ngo itagisakaye nyuma yigeze isakarwa simbiza ariko ikintu gikomeyemo loni nka body reka nyite gutyo ihara ifite icyo gice icyo gisata giharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu byanze bikunze barabizi babana abangaba ni abantu baba muri barabizi nyine Kongo barayiza koko mu by'ukuri kujya kubona ukabona bafashe iki gihugu bakigize kinyamuryango ubundi ibintu hari ibintu bisanzwe bizwi ko bagenderaho icya mbere ni ukuba icyo gihugu cyubahiriza nyine uburenganzira bw'ikiremwa muntu ku rwego mpuzamahanga gifite amanota angana gute uri kubyumva no ku rwego rw'imbere mu gihugu abaturage bamerewe bate ibyo byose nibyo bishingirwaho bakavuga batari ko iki gihugu turabona uko byagenda kose nta mpamvu yo kukivutsa kujya kuba ikinyamuryango aho ngaho ubona nicyo bashingiraho ntago wavuga ngo urajya kuba muri komite
ishinzwe kuko na abantu bazajya bicara bakiga ibijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ku isi ubundi ikiremwa muntu uburenganzira bwacyo bumeze bute bumeze bute ku rwego mpuzamahanga aho ngaho niho bicara bakavuga ngo noneho turabona byanze bikunze ikino gihugu bimeze gutya na gutya none iki gihugu kizicara gifatira ibindi myanzuro kuko ngira ngo ubona ko asohoka amaraporo n'ibiki amaraporo ashingiye kuri ibyo ngibyo by'imiyoborere guharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu n'ibindi bintu bitandukanye aba bantu bazajya bicara mu nama bafatira abandi ingamba gute ko nabo bitoroshye biragoye cyane kuko kuba bagira intervention bagira byose hamwe n'abandi babicaye hamwe muri aka nama agahakarana uburenganzira bw'ikiremwa muntu kubera ko ntajwi afite nta kintu cy'icyayi chantio kiri muri Repubulika Demokarasi ya Kongo cyagaragaza ko uburenganzira bwa muntu bwubahirizwa cyangwa se byibuze hari ibyo batekereza kuri bwo bishatse kuvuga ko muri aka nama kizicaramo koko cyatowe ariko ntabwo cyatanga igitekerezo kijyanye nabyo kandi nabwo iwabo batabigira none se reka manze nkubwire Clema M23 yarahagurutse iravuga iti twebwe tukimara kubona ukuntu abatutsi bavuga ikinyarwanda muri Kongo bahohoterwa bakicwa bagatwikwa ibyo byonyine ni ikiyashiriya ni ikimenyetso kigaragaza n'indicateur igaragaza yuko kijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu yewe tatawe nimba bageze kuri revo bafata umuntu bagashyira bagatwika bakarya ibyo bintu bwabyo bakotsa sha barbecue kandi iyo kandi noneho abana bikora bakosaga bashyigikiwe n'ubuyobozi ugasanga bw'ubwigi gihugu cyane urabizi ko ibyabaye muri kara gace ka Maniema uko byagenze Maniema na Zaituri ese ukabyara we yewe nuko so nuko rero bakunzi bacu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatorewe kujya muri ako kanama kandi nyine biba ari ibintu binini bari ibintu binini kuruta uko abantu babitekereza kanama ro kurenganzira bwa muntu gafite icyicaro Geneve mu Swisi kakaba kagizwe n'ubwo 47 nk'uko Clema yabitubwiye inshingano za koro n'ugushimangira guteza imbere no kurengera uburenganzira bwa muntu ku isi yose gusuzuma ibivugwa ko ari hoterwa ry'uburenganzira bwa muntu no gutanga ibyifuzo by'uko byakemurwa iyo ngibyo nibyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igiye gukora ubwo tuzareba natwe ukuntu izatanga ubu kuko bituvugana abanyekongo benshi bahuriye n'ibibazo mu buhunzi bari mu nkambi uretse nabo n'abari mu nkambi n'abatuye neze nk'ubu wavuga gute yenda bibaye babiteganyije ndetse byanakozwe yenda n'imyigaragambyo itarangira gusubukurwa iri gukorerwa igoma kubera abantu babuze ababo muri ya MV-MRD iriya bato yarohamye kubagweza igihe cy'umurwa ishize benshi magana bagera muri magana batarakurwa mu nda iriya nyanja cyangwa ikira kiyaga noneho n'abagiye gusaba ababo ugasanga barahohotewe ntibumviswe ndetse n'imibiri y'ababo ugasanga ishatse kwigumana hariya muri hôpital général y'igoma uburenganzira bwa muntu buri kure muri Congo ku buryo nubwo batorewe gushyirayo akaboko kabo ariko ababikoze bashobora kuba badafite amakuru cyane y'ibera hari ahantu kubera kubihabera ni byo guhonyanga cyangwa gutobanga no kurenganya uburenganzira bw'ikiremwa muntu ibihari byose biravugika birafatika biragaragara haba muri za serivisi z'imbere mu gihugu haba muri za serivisi zo hanze y'igihugu muri Congo rwose arakemangwa uburyo hariyo mauvaise gouvernance cyangwa se imiyoborere mibi ituma byanze bikunze umuntu ikiremwa muntu bahohoterwa mu buryo umwe ku bundi niko bimeze ubwo rero bakunzi bacu nuko byifashe reka rero tunyarukire no ku yindi nkuru amakuru aravuga yuko murabizi ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyane cyane mu burasirazuba bwayo ndetse no mu gace ka Ituri hashyizwe icyo bita état de siège état de siège ni kwa kundi bavuga bati iki gice bitewe n'ibiheru runaka kirimo kigiye kuyoborwa mu rwego rwa gisirikare rero abaturage ndetse n'abadepute bamaze kurambirwa iyi état de siège bitewe n'impamvu zitandukanye bamaze kunanirwa kuyoborwa ni état de siège parce que kuva état de siège yajyaho aho ibibazo bigabanyuka ahubwo byariyongereye
byariyongereye ku rwego rwo hejuru cyane byarenze ijana ku ijana ku buryo ababikurikirana hafi n'amakuru tuba twigenda twumva n'uburyo abakongomani ubwabo bitotomba bagoma mu ntara y'amajyaruguru ntara y'amajyepfo bafite ikibazo gikomeye cyane ku buryo état de siège ndetse no muri ituri état de siège wagira ngo ni état yaje gu arabagize hari nigeze mba bitanga mu kinyamakuru kimwe batabemera nka état de siège babita kandi kantu kajyanye n'inyamaswa ngo ni état de trois points de suspension kizemo trois points de suspension point wo warubivuze warubuze gute yamuze ngo ni état de siège hari wabivuze gutyo none ariko yabyaye état de siège ntayo abaturage kuyinubira barayinubira ariko nundi ntibazayihavana wayashyize azi impamvu impamvu bari abajeneru bagiye bayibora tuvuge nkuriya wa Kituri ni wa Nord-Kivu bose usanga imitwe iterabwoba ahubwo ikajije umurego urumva tuvugana hashize imyaka itatu n'amezi atanu perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ashyize intara ya Kivu y'amajyaruguru na Ituri mu bihe bidasanzwe aza abayobozi bo ku rwego rwa gisirikare muri Gicurasi rero 2021 Tshisekedi yari yasobanuye ko hashyizeho ibihe bidasanzwe kugira ngo umutekano umaze imyaka myinshi muri izi ntara ugarurwe n'aba basirikare bari bafite ipeti rya Lieutenant General hari Constant Ndima Konguba na Ruboya Johnny Nkashama subazi se byari bisobanuye ko rero Constant Mangira ngo yasimbuwe na Cheri Mwami hanyuma rero byari bisobanuye ko izi ntara zari zigiye kuberamo ibikorwa byihariye bya gisirikare bigamije kurandura bwangu imitwe yitwaje intwaro ihungabanya umutekano ibyo rero byarageragejwe ariko ibibazo bizamuka kurushaho none ubu ngubu ho byabaye bibi kurushaho depite rero Grancier Irachan de Saint Nicolas muri Nzeri yagaragaje ko umutekano wazambye cyane mu byukuri mu bihe bidasanzwe ugereranyije na mbere yaho ati mu gihe ibihe bidasanzwe bizaba bigumishijweho muzabona abapfa bakomeza kwiyongera abenshi bahunga nuko nguko yavuze akurikije nyine n'ubundi uko uyu munsi bimeze neza arakubwira barakubwira bati n'ubundi nta kintu bimaze urumva depite uyu nguyu depite Irachan uhagarariye Bunia muri Turi yatangaje ko ibihe bidasanzwe byafashije abajenerali bakora muri izi ntara gukora ubucukuzi n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro butemewe n'amategeko bifatanyije n'imitwe yitwaje intwaro itandukanye muri utwo duce kandi ngo babohereje kuyirwanya urumva yavuze ngo hari amakimbirane hagati y'abofisiye mu gisirikare n'abaturage abaturage babashinja gucukura amabuye y'agaciro binyuranyije n'amategeko gushaka amafaranga aho kubarindira umutekano hahora urujya n'uruza rwinshi hagati y'abo bofisiye n'imitwe yitwaje intwaro urumva runo nka depute witwa Crispin Mbindule uhagarariye Butembo muri Kivu y'Amajyaruguru yagaragaje ko ibihe bidasanzwe birimo uburiganya kuko amafaranga yoherezwa muri iyi ntara yo muri Turi kugira ngo azifashe kugarura umutekano aribwa n'abayobozi b'Ikinshasa kugira ngo biroroshye ntabwo byoroshye cyane yavuze ati mfatiye urugero kuri miliyoni 36 z'amadolari byagenewe muri 2021 ariko nyuma y'iperereza twakoranye na komisiyo yari ishinzwe igisirikare n'umutekano tugasanga muri zo miliyoni enye gusa arizo zoherejwe muri Kivu y'Amajyaruguru izindi ziburira hagati ya Kinshasa na Goma niba zaraguye mu ishyamba ntabwo zaguye mu ishyamba zaguye mu mifuka y'abari babi y'abahereje igikorwa yego umudepite yagaragaje ko ibihe bidasanzwe byakubise igihwereye bitewe n'uko aya mafaranga adakoreshwa nk'uko biba biteganyijwe ahubwo asaba ko hajyaho kubaho ubugenzuzi ukuntu aya mafaranga akoreshwa Krema ngira ngo nkuko ubizi havutse ngo imitwe myinshi cyane aho iri gukaba akaba hafi imitwe yavutse inyeshyamba irenga 110 ariko urabona igenekereza ubundi iragenda ikagera muri 262 n'ebyiri yongeyeyo Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi UNHCR rigaragaza ko kugeza mu mpera za 2022 abantu miliyoni 5 n'ibice bibiri bari baratwaye n'ibice bibiri n'uba miliyoni 5,200 birumvikana bari bataye ingo zabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bitewe n'impamvu ziganje umutekano muke abenshi muri bo barabo muri Kivu y'Amajyaruguru Ituri na Kivu y'Amajyepfo
NHCR yagize iti yagaragaje ati abantu miliyoni 15,600 bari bakeneye ubufasha kugeza mu mpera z'uyu mwaka barimo miliyoni 5,200 bari barahungiye imbere mu gihugu nibo benshi muri Afrika n'impunzi zigera ku 490,443 iri shami rya Loni ryasobanuye ko uyu mwaka warangiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo habarirwa imitwe yitwaje intwaro hafi 150. Raporo yo muri 2024 igaragaza ko kugeza muri mata y'uyu mwaka iyi mitwe yageze kuri 2,066. Ubundi twajyaga tuvuga mu 165 n'ibiri. Urumva deja kugeza ngira ngo kugeza muri Kanama inavuga ko kugeza muri Kanama 2022 2024 abari barataye ingo zabo barengaga miliyoni 6,900. So rero ngira ngo mu byo nasomye hagaramo ko HCR yagaragaje ko ibi bidasanzwe muri izi ntara zombi byateje ibibazo ku bikemura. Ngaho. Uri kubyumva? Ya état de siège. Ya état de siège twabwo. So ibi bidasanzwe niko ivuga ati icyo aho nasomye ari ngo ibihe bidasanzwe nibindi byakomye mu nkukora ubwisanzure bw'abasivile ubukungu hamwe n'ibibangamira ibikorwa by'ubutabazi n'ituze ry'igihe kirekire. Icyo gihe yaravugaga ngo mu gihe hari imitwe yitwaje intwari igera kuri 636 ihari no kuba 552 yo mu gihugu na 14 yo mu mahanga amakimirane yitwaje intwaro agera kuri 4 kutubahiriza kutubahirizwa kw'amategeko n'imiterere mibi y'inzego z'imiyoborere hakwiriye gufatwa ingamba zifatika hagamijwe guharurira inzira uburenganzira uburasirazuba bw'igihugu kugira ngo buzamure buzamugane imbaduko. Urumva rero Krema nkuko nabikubwiraga ingabo za leta zambuye ibice byinshi ibice byinshi zagenzuraga imitwe ya gisirikare yarayibambuye kugira ngo rero ubwo kisekati yafataga icyemezo cyo gushyiraho ibihe bidasanzwe ngira ngo imitwe yitwaje intwaro irimo FDLR NCD NDC n'ihuriro rya Nyatura yari yarigabije ibice bihanganye cyane kandi binakungahaye ku bucukuzi bwo mu yagaciro isoresha abaturage benyeshe n'amategeko icukura ikanacuruza amakara n'ibindi biti bya timba bikurwa muri pariki ya Virunga ihingisha n'amasambu y'abaturage ubona neza neza urabona ukuntu kera abazungu bakoronezaga bajyaga baza bagakoroneza gace bakanakoresha abaturage ba imirima yabo n'ibiki bakaza bakabakoresha bakayihinga naba ngaba neza barahingaga ahira ngo abaturage basarura ibintu byabo ahubwo bakazajya gutonda umurongo ahantu bakoze amadepo bakajya bahabwa aho kugira ngo bakajya bahabwa ibiro bijyanye nabwo n'umubare w'abantu utunze. Rero hanga hanyatura nayo iri huro niko ryabigenje bimwe muri ibicoro byakomeje kugenzurwa n'imitwe hashingiwe ku masezerano y'ubufatanye yagiranye na leta ya Kongo muri 2022 yo kwifatanya mu kurwanya umutwe wa 23 wari umaze amezi make w'imirwano baragiye bagirana amasezerano. Urumva rero ko buri mirwano kwa 23 ubona ko kwabyaye ingaruka zikomeye ku jarajara kwa Tshisekedi wari waranagiranye n'abarwanyi bayo amasezerano yo kubashyira mu nzego z'umutekano ariko nyuma kaza kwisubiraho abinyujije mu bagize inteko ishinga amategeko bakuyeho itegeko ryemeraga abarwanya leta kujya muri izi nzego. Ako kantu ukumve urumva urwanya 23 ubwo basubukuraga imirwano mpera za 2021 Tshisekedi yibwiraga ko azabatsinda mu buryo bworoshye yumva ntacyo bivuze. Rero yavuze yaguze ibikoresho bihambaye bya gisirikare n'indege zitagira pilote za drone twita CH4 agura indege z'intambara za Sukhoi 2025 kugira ngo azatsinsure 2023 ariko yananiwe kubakura mu byimbo ngira ngo rero mu myaka urebye ubaze mu myaka itatu M23 imaze irwana yambuye ingabo za Kongo ibice byinshi bya Kivu y'Amajyaruguru mu territoire za Rucuru Masisi Nyiragongo na Rubero igarukira hafi y'umujyi wa Goma na Sake ubona ko ijya kwagereka bwa toya reka tube turetse. Depite Rowiri Mishiki uhagarariye Warikale mu nteko yagaragaje ko ibi bidasanzwe byagaragaje ko bidashobora gutuma ingabo za Kongo zisubiza ibice bigenzurwa n'imitwe y'inyeshyamba asaba ko bikurwaho bigasimbuzwa izindi ngamba. Urumva ko rero kimwamarebye nabi ashobora gusezererwa
mukanya gato nka ahubwo sino gusabirwa gukurya byakira kire mwabashaka no gufungwa shoba no gufungwa kubera ko niba société civile ibivuga hagaruka aba député hagaruka aba muri territoire hagaruka abaturage hagaruka imiryango mpuzamahanga ibireberera hafi iri état de siège nubundi aho kugira ngo izamure ireme ry'iterambere ry'abaturage n'imibereho myiza ahubwo byaradindiye kurushaho ndetse n'imitwe iriyongera zira technique za gisirikare bakoze babesha kisekedi bamufashe nk'umusivile nyine baramufata kwata nk'umusivile abafindura akabata ko muzano munsobanuresha oya zikuzo oya bara ntabwo azongera gusimbura aba azabimenya yaramaze ku sino nakubye se ngo bore abateza penalty president wa republika bamubeshya ko bashoboye barwana cyangwa bamubeshya ko hakenewe ibi hakenewe soko muri make état de siège yanatumye Kinshasa cyangwa se gouvernement de la République démocratique du Congo yiyangaje muri za budget ziremereye nyamara aho bari kuzishoraho bari aba gouverneur bari inapte bari incapable bari impuissant quand leur impuissance donne accès de victoire à la FCM 23. Je suis un peu plus grand que kuko yi état de siège. Je suis un peu plus grand que moi. Poetre uko indege ihagurutse ntago yagarukirere ntiyageze igomba zigasubira oya iyo vuze agati ya Kinshasa na Goma bivuza abayobozi b'Kinshasa na Goma babiziranye Kinshasa cyangwa se bigoma okay hanyuma rero uyu modepute yaravuze ngo icyo dusaba nuko dutegwa amatwi ibihe bidasanzwe byagaragaje ko aho bigarukira nta gace karagarurwa kuva bayishyiraho birababaje cyane iyo tugezwaho umushinga usaba kubigumishaho abadepite tugahabwa umwanya wo kubiganiraho nsoro nubwo Tshisekedi yizera ko imbaraga z'igisirikare zo zizakemura ibibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Congo umuryango mpuzamahanga wushimangira ko ibiganiro bya politiki ari byo bishobora kuzahindura imizi y'iki kibazo ibiganiro bya Nairobi bihuza leta ya Congo n'abanyekongo bafite aho bahurira n'amakimbirane yo muri iki gihugu nibyo bishingwaho cyane gati uko bigaragaza impamvu muzi ibibazo n'uburyo byakemuka hanyuma ro bikunganirwa n'ibiganiro bya Rwanda birebera hamwe uburyo bwagutse uko akarere katekana ariko noneho Clément rero umuntu wanjye nubwo bimeze gutya abano badepite banenga état de siège ariko état de siège yamaze no kongererwa igihe ejo barayongererwa igihe kandi yongererwa igihe aba badepite birebera ariko abadepite ndwa vuga gutyo muri izi nkuru zitandukanye twa tugenda tugeza ku bakunzi bacu n'abantu muri rusange abadepite bivuga baruma bahuha barabivuga ariko kubishyira mu bikorwa parlement iri impuissant nayo kuko byose biba ni impuissance je dirais parlementaire ariko impamvu ni iyihe Clément utaza kugira ngo nibifite ishingiro iyi mitwe ya gisirikare 2066 utaza kugira ngo ishingwa n'abandi bantu badanje abadepite abasirikare bakomeye none se abantu ba ministre none se abanga benda kwemeza ibingi bikaribo nubundi banyiri ibi bikorwa uri muragira ngo ni ibintu byoroshye ntabwo byoroshye Clément aba bantu bazi icyo bari kuvuga bari kumwe nashobora kuba na province agashinga imitwe nk'ibiri izahora disturbing system mettre toujours la région en chaos hanyuma yibonere toujours la province en chaos ngwe noneho iyo chaos imuhe gukora amafaranga menshi no gucukura nawe rega baramucukurira bamucukurira amabuye y'agaciro erega iya mitwe ya gisirikare iriho utaza kugira ngo hari ikindi yagiriyeho unezi ubundi byo kuvuga ngo ariko reka nkubwire kujya kumva kumva ngo uvugize ingo wanyatura ngo arimo aravuga ngo ibiki n'ibiki ariko ibyo bintu byo kuvuga ngo bage ngo bagirwa nako bage bage Nairobi kujya Nairobi Clément urimo uragira ngo byakemura ikibazo kuko impamvu nyakuri zituma hashingwa iyi mitwe ntabwo ari ikibazo cya Tshisekedi ntabwo ari ikibazo cya Tshisekedi pe ni ikibazo cya systeme y'imiyoborere y'igihugu ni ukuvuga ngo we ahubwo hari ibintu bamuhisha we baramuragiye cyangwa se nawe
Erika tena reka. Ah, paramuraki ya. Ariko na ubwe bashobora kuba abo bakorana nawe bamuzi. Bavuga bati Sara tubwira iki we wenda Kodeko siye n'urugero. Ushobora gusanga Kodeko ari cyangwa se bavuga Sara tubwira iki ubundi ntazi ko ategenitse amatora. Wese amatora ntagaze uko twabigenje. Ibyo bintu burari bari ibintu abantu bashingiraho ku buryo utari bubakange. Bakavuga ati nubwo ufite ijambo rekanze nk'urugero mu Burundi. Mu Burundi hari amakuru yasohotse yibanga avuga yuko urugo cyangwa se famiye ya Evariste Ndayishimiye ari yo ubu ngubu isigaye ikora amasoko ya leta hafi ya yose ugasanga isoko ryo kugemura wenda tuvuge ibiribwa hanana ni ry'umukobwa we iryo gukora ibi ngibi ni ry'umugore we kugeza nubwo ihinguriro rikora ifari ifumbire ya fomi ubu ngubu ryenda gukurwaho nimba ritaranavaho hakaba hari hagiye gushingwa irya Evariste Ndayishimiye urumva rero hari hagiye cyangwa hagiye deje urumva rero iyo bimeze bityo buriya rero mwarimo bavuga bati umuyobozi a good leader must be exemplar numva ngo umuyobozi mwiza agomba kuba example agomba kuba intangarugero niba rero hari ibintu runaka bashingiye akabuye atariko amatora warayatekinitse nawe urabizi Wari umuyobozi wa Senasha ya Kongo witwaga Mboso. Ati twabaye muri guverinoma shahu ya SSSeko. None wavuga ikintu agahita aguha urugero rwa kera. Akaguha urugero rwa kera. Ngo muri 70 wowe ukiri umwana abantu babarigiza aba manipulateur de la politique centrale y'igihugu cyabo ariko ubundi barabyisha cyane ntabwo bajyana na ideologie y'aba Gen Z na ibigezweho cyangwa systeme cyangwa digital system ha basanga ibyo bivuga gutyo kose umugani wawe basanga kiseke diswat imbere yabo abaye inapt cyangwa se akozwe mu nkokora nkuko ujubona ko hari abagabo bajya bakunda kwishyiraho bagahabura neva mu Burundi cyane wasigaye avuga rwose ntibishyirwe mu bikorwa cyane none akaza kwinginga yitotomba mu baturage kandi yitotombera umuyobozi akaba yakuraho oya yaragiye abwira umuyobozi wa Sosumo irahinguriro rikora isukari aramubwira ati no ntago ibi bintu byumvikana mu byo bino mubikora kugyango mwizurize ndazanyu bagirango isukari iraza guhindura igiciro ariko impamvu niye kubera iki Evariste avuga ibintu ntibishyirwe mu bikorwa mu byukuri nawe rega baramuzi agasiga ajya gucurira aba bayobozi akabavanaho akabacyurira mu baturage yitotomba ufite ubushobozi bwo kuvuga ngo ndavuze ngo ejo sinzakubone hano ariko arabivuga yarangiza igiciro bakavuga bati ni bya bigambo byiwe ni ukubera ko bamuzi na wenda technique barazihuje naze ntago twigeze tubona amakuru yavuga gukuntu yitotombeye Mayondori umubaye agaciro yacukuwe mu gace ka Kabarore. Uvuze Mayondori ditsamura. Urumva. Mayondori. Urumva mu gace ka Kabarore ukuntu bacukuye amazahabu. Ariko amakuru akaza kutugeraho yuko nyine yayigombaga kugira icyo abivugaho ariko dire yo kugira ngo ayo mabuye yacukurwe n'ukuntu yagiye agurishwa Evariste nawe abifitemo uruhare abiziho ariko akagaruka mu batoje kugira ngo bagaragaze yuko nako batageze ugaragaza ko ari mwiza andetse ashijikajwe nabo ariko bamayondorera abatekinisiye be ndakatoza kugaruka mu kanya tugarukiye mu kanya asante sana.